Urambeshya se? Inzara iranyishe, ndapfuye. Ubwo se ubwo urukumva warya iki kiri bukumara inzara? Umva, sinzi. Ubwo hariya tugiye hari icyo bari tumarire koko? Ahaha sha. Yewe, sinzi. Ariko uriya mubyeyi tugiyeyo, hari aho tugiye aba neza, ariko sha afite agakoko Kitwa Neri. Umuntu aricara kakamureba, Cakara. kagira umwaka. Mana, wakwicara mu ntebe umfashe. Zawe kakakureba kuva hasi kugera hejuru. Umfashe kariya gakobwa ntitugasange, kuko inzara mfite hano. Ngwino tugende sha, mama waba neza. Twaburaye. Arabizi. Twabwiriwe. Gusa Imana dufashe sinsange ubu ngubu mba nishakira kureba aga TV, nta nako dufite sha, nkabona nk'utuntu twasohotse nkagira. None njye tubona Agira gute? agashimwe. Ye, nta nubwo nzi kubireba, ntabireba sa. Nyine n'ubundi njya ngewe ntari kugira ngo ndebe bubibone. TV, ariko ni kubera nye Oh. uriya mubyeyi waba neza, ariko umwana we ntabwo aba abishaka ko tureba TV iwabo, akatugaya. Shama, kugenda wenda, ariko Imana ifashe sinsange nyine wa mukobwa wari. Ahaha, twinjire turebe. Uwo Mana ushimwe, wa mama nije kudukingura. Mariya. Karibu, karibu bakobwa banjye. Muraho? Ego. Mumeze neza? Ngiyi intebe wicare. Eho, reka tubanze dusuhuze ne. Ego. Muraho. Ese abana bariko bagusuhuza kanga ni kubera iki? None ko uteye nabi? Eh? Turi abakristu, turasenga kandi njyewe nkunda abantu. Ariko ibyo by'ubukristo ni bukristo nyabaki? Ah, bagire Yewe. vuba ahubwo basohoke batahe. Ariko wajya uzana abantu muri mu kigero kimwe. Oya, mu buzima. Umva rero mama, nimba ari ibyo utangiye, njye ntabwo mbikunda. Oya. Barira rwose. Uzi ubikunda kubera mu Barasi ubundi ni buzima abahe ko ni ntabazi? abakene, ni abantu bakize. Ni abahe? Kubera Ariko ujye ugira urukundo, natwe turi abantu nk'abandi. Umve, nawe akavugara. Yego, ni umuntu reka. Nuko bashira isoni. Ni umuntu uzumva afata neza, ahubwo kwanza ugende ubahe amazi. Amazi y'iki? Amazi, ubahe amazi n'akajuisi binyweye. Oya, nta mazi, nta juice nabazanira. Nimba wumva uri bubakirize juice rwose, ugende ubakire, njye ntayo nabazanira. Basi bazanira amazi. Cyakoze nabazanira amazi Rero yo muri ndakibaza. Sink nabo. Ewe, Ese dushirire. Umukobwa wawe ko ndi kubona atoroshye? Yewe we. Ndumiwe Si pe. ibyo kuvuga. Ariko mufite ikizu cyiza. Ah, thank you. Umukobwa wanjye aragoye cyane. Ndumiwe. Ese mukunda akaririmbo ka hehe yewe we? Dushyiremo akaririmbo k'Imana ako ari ko kose. Ese kamara kazi kamara kumva. Turebe. Ubona ari igiswahili kandi ntabwo tukizi, ariko turakireba. Ariko nyine turareba ukuntu baba badunda kuri byiza nabyo. Uyu mukobwa aririmba neza, aririmba by'abakene. Sinzi hano nigeze ndeba televiziyo, none ndongeye ndabibonye. Ah, muze mushyika mu rugo nta kibazo. Ah, umubyeyi mwiza. Ah, ni karibu, karibu kabisa. Ubwo kunaza aririmba neza. Ukieleza mambo yangu. Igihe kizakinduka niko ariko aririmba ya mwana wumva neza. Ariko aba nabi pe. Umukobwa wanjye afite umutima mubi cyane. Yesu. Kabisa. Ariko azagera igihe ahinduke. Ya, nigatuma buri munsi ugashyiramo iyi ndirimbo aze yumva neza, azongera ku muntu nawe azoba nk'abandi. Zahinduka. Nuko. Aba nabi pe. Ya, cyane rwose. Ukieleza mambo yangu. Okay, ngo bashaka ngo amajuisi ngo n'amazi yo mu ntuza ngo yo mu macupa. Ewa, ariko ubundi mama nta biparasitike tujya by'ibikombe byo kugaburiramo abana b'abakene bike. Wazaguza ibindi nimba byarashize, kamve kubaha muri ibi ngibi. God, ndabaha n'utuzi tw'uruza nabwo duteye, bajye bajya kunywa iwabo. Bapfe kubaha aho ngaho, ntibapfe gufata n'aya mazi, dore ko abakene nta bibunze ahantu hose. Mwakire. Murakoze. Ese mama wabahaye TV ngo banarebe? Ariko nawe Nawe bibaye gute? Bihorere, none ubundi TV iwabo barayigira? Batayifite bashyize mu rugo bashoboye kubona ibyo Ese bashaka. ni ngombwa ngo barebe TV? Ubu ngubu amabire tuzariha ubu ngubu cyane. Ndumiwe none. Tuzi inyota iratwishe kandi ni duke. None mwari muje guhagira hano? Ariko rero muko ntabwo turi kumwe mwiza. Mwari muje guhagira hano, oh. Basi iyo wuzuza ukabipfe. Sha nubwo ndi umugeni turi kumwe. Reka nawe yanjye. Urakoze. Mbega umukobwa ubona wumiwe. Mutangiye no kumvugira iwacu. Dore wa. Ahubwo mwatinze, mushaka ibyo gukora, mushaka ibyo gukora. Yewe, bibaye amazi. Ibi ni ibiki mbona? Ibi ni ibiki? Mushyire hasi, mugire vuba, mushyire hasi. Bareke. Oya, reka mbahe icyo gukora. Wowe nturagera igihe cyo kurondera amafaranga, bareke njye niko. Akira, Ndabibona. shyira hasi mukobwa, shyira hasi. Dore utwayanywara, ntabwo ari Wareka amazi y'abandi, ego mana. Ntabwo ari wowe mbwira. Ntabwo ari kukubwira. Mugire vuba, muhaguruke, muhaguruke, musige mukirininze aho ngaho. Aha inzara yakwisha none iwanyu. Mugire vuba. Fata tugende. Musige muhanaguye hano bite byanyu? Ntabwo mwumva? Uriya yamanaguye. Oya, yambwiye ko ari amajwisi. Ariko guhanaguza. Yasubizeyo. Waretse kutukanywa aho. Ukoresha n'abashyitsi. Umve mama. Oya. Mama nawe niba umve, sinzi aho usigaye wirirwa bakwigishije umuco. Ubu ngaha urabona ari abantu bo guha amabere, sinabaza amazi. Ariko ntabwo Umve, ntituburanire iwacu. Ugenda gusenga. Reka abakobwa banjye bicare binywe. Ntituburanire iwacu. Oya, ni Oya. hari. Ndavuze ngo ntibagere. Icara hariya. Dore uyu nguyu. Icara. Umve, ndagira ngo basohoke bajye guhanagura ziriya modoka, nibarangiza baraza barangiza aya mazi. Reka banywe amazi, reka banywe n'akajuisi. Oya, ntabwo. Reka. Tugiye kuzihanagura nk'uko abishaka, turaza tunywe Umuntu nyuma. utiyakora atarajya mukobwa. Mana we, ni igitangaza. Umve, kudafata ibyo uhanaguza wowe, dore uko bwirukara tugende. Ntabwo nzi gukingura. Kingura hariya. Wa ntabinaniwe kare kwiha. Sisita, gira vuba, gira vuba. Gira, wagira ngo nta mbaraga agiye kugira vuba, ariko ibyo byanyu nta n'isoni. Wenda niyo ba mama yabagaburira abagaburira, ariko hari ikintu mwakora. Yego, mu nda hari kurya kubera inzara. No mu nda hari icyo kurya, reba ko ngako maze igihe se utarya, wajya ujya gushaka akazi nk'abandi Ese ugakora. bibaye gute? Ntibari koza. Oya, baje kudusuhuza, nde baje gukora akazi. Boze baje. Umukobwa wawe ni uri guhanaguza amamodoka. Nimwinjire mu nzu. Mwana yanjye, mbega umukobwa! Nta soni ufite wewe. Murakoze, kandi utaha muzajye mugaruka kandi mubikore neza kurushaho. Oya. Ibi si byo. Kandi ndababaye. Mba mbagiriye impuhwe kuko ari mama ubivuze. Ndababaye pe. Ariko ntabwo tuzi gufungura. Nimufungure, ndase ubafungurira iwanyu. Abasirimu. None arahanyishe.